Indirimbo ziraririmbwa, haba izasabwe ndetse n'izakarahanyuze, ingoma zikavuzwa, hahandi amajwi yose yo mu murwa rwagati aba yacecetse, ijwi ryonyine ryumvikana rikaba ari iye. Yewe Murera, nta gutindiganya wahise unyumva neza cyane. Ibyo nitakumye mvuga haruguru nibyo biba igihe ikipe y'Abanyarwanda, abakunzi bayo bahimbye Murera, yatsinze n'ikipe bari bahanganye mu mukino. Ibi nibyo byabaye kuri iki cyumweru, ubwo iyi kipe ifite inkomoko mu karere ka Nyanza yitwa Rayon Sport yari imaze kuvuruga ikipe y'igitarama yitwa AS Muhanga. Gusa ngo Rayon Sport ikubita ikipe ititaye aho iyo kipe iba yaturutse hose. Ibi nibyo byabaye rero, kuko Rayon Sport ititaye ku kuba iyi kipe y'igitarama ifitanye n'amateka y'ukwezi kwa Mutarama turimo, yayifashe iyishinjagiza mu nzira yuzuye imifatangwe ndetse n'amahwa. Neza neza ku masaha y'ikigoroba nibwo imihanda ya Nyamirambo yari yuzuye amajwi y'abafana ndetse n'ibinyabiziga by'abantu bihebeye iki kipe. Gusa kuri uyu munsi wo ku cyumweru noneho imvugo ngo gutaha uw'Abareyo babaye bayifashije hasi kubwo gushimishwa n'abagabo babiri bakinira iyi kipe, ari bo Tony Kitoga ndetse na Cindy Paul Jesus. Kunyeganyeza inshuro kwa Rayon Sport kwabanjwe n'umukinnyi w'igikurankota wa Rayon Sport witwa Tony Kitoga, ubwo yazaga gutsinda igitego cyiza cyane kibereye ijisho, ku buryo umufana wese yasaba refa gusubiza inyuma match akareba uburyohe bw'icyo gitego. Nta gutinzamo nibwo nanone Tony Kitoga yongeye gufata umupira nta kujijinganya, ahita aterekera ku isahani witwa Tambwe Goge Gloire, maze nawe nta gutekereza kabiri ahita akaraga umupira kuri dogere 45, ahereza uwitwa Cindy Paul Jesus. Uyu Cindy Paul Jesus muramuzi cyane mu guhashya abazamu, ni mubi cyane. Nk'uko byavuzwe, intambwe 99 zari zimaze guterwa, hakaba hari hasigaye intambwe imwe yonyine kugira ngo Cindy Paul Jesus ashyiremo igitego cya kabiri. Neza neza uko niko byagenze ubwo Cindy Paul Jesus yarekuraga umukwage mu izamu rya Muhanga, maze umuzamu wa Muhanga agasigara aririmba urwo abonye. Uku niko umukino waje kurangira, ari ibitego bibiri bya Rayon Sport ku busa bwa AS Muhanga, ikipe y'igitarama. Rayon Sport ikomeje kubaza amakipe, ni mu gihe itegereje derby izahuriramo na mukeba wayo APR ku itariki ya 10 Mutarama, uyu mukino ukaba uzabera kuri Stade Amahoro i Remera. Gusa abafana bo ngo nta match n'imwe ijya bakanga, ngo bara biteguye kubabaza buri kipe yose bahura batarebye aho ituruka ndetse n'aho bakiniye. Ese aya magambo aba bafana baba bavuga azabimamo koko? Natwe nk'Ingiro TV nibyo dutegereje, ubwo tuzababwira uko byaje kugenda. Wowe icyo usabwa ni ukuguma kuri channel, subscribe na share nyinshi cyane, ubundi tugahurira mu nkuru y'ubutaha tubatamo za ndani zitandukanye. Izi ni mikoro z'Ingiro TV, njye ndi Nsabimana Cedric Rukundo aka NCR, iri ni ishyiga ry'imikino. Mugire ibihe byiza, asante, asantene.